Yesu ashimwe. Tugarutse imbere y'Imana, turacyari imbere y'Imana, turacyari mu ijambo ry'Imana mu kuboko kw'Imana. Turabahaye ikaze n'ubundi abari kumwe natwe muri aya materaniro kuri iki cyumweru, twinjiye mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Abadukurikiye kuri channel yacu ya YouTube, Imana ibahe umugisha hamwe natwe. N'ubundi twongeye kubifuriza Noheli nziza n'umwaka mushya muhire 2022, uwo twimirije kwinjiramo mu minsi mike iri imbere. Mbere gato yuko twinjira mu ijambo ry'Imana, reka mbabwire yuko dufite amasengesho uhereye ku munsi wo kuwa gatatu ku itariki 29 z'ukwezi kwa 12 kugeza ku itariki 31 z'ukwezi kwa 12, hazaba ari kuwa gatanu, ndetse kuri wa gatanu dufite overnight izabera ku mirongo yacu y'ikoranabuhanga kuri umurongo wa YouTube, ndetse tuzakoresha na free conference call, kandi ikindi tuzaba dufite n'urubuga rwa WhatsApp rwo tuzaduhuriyeho. Iyo link twarayibahaye. Hanyuma rero ku itariki 3 z'ukwezi kwa mbere umwaka 2022 tuzatangira amasengesho y'iminsi 40. Abadukurikiye kuri televiziyo yacu, abakunda Imana aho muri hirya no hino ku isi, mwese turabararikira kuzaba muri ano masengesho. Turabahamagarira gukurikirana ano masengesho. Ni amasengesho Imana yatubwiye yuko tugomba guhora dukora umwaka utangiye. Bene data, murabona ibihe turimo ni ibihe bigoye, ni ibihe biruhije, ni ibihe birimo ibibazo byinshi cyane bitandukanye. Iyi myaka uko irimo igenda ikurikirana, umunsi ku wundi buri mwaka ugenda uzana udushya twinshi dutandukanye. Rero kugira ngo dushobore kugira imbaraga zo kuba muri iyi myaka, kugira ngo dushobore kugira ubushobozi bwo gusurvivinga muri ibi bihe bya nyuma turimo, biradusaba ko dutangiye umwaka tugomba kutangirana n'amasengesho, tukaba imbere y'Imana, tugasengera buri kintu icyo ari cyo cyose tuzahura nacyo mu mwaka, kugira ngo ikintu cyose kizaza ntazagire ikintu na kimwe kiturusha imbaraga, ahubwo dufite imbaraga n'ubushobozi bwo mu buryo bw'umwuka bwo gusenya no kumenagura ndetse no kunesha no kuba hejuru y'imbaraga zose z'abadayimoni. Rero ndabinginze muri hose mwitegure kugira tuzabane muri ano masengesho. Imana ibahe umugisha. Reka no muri kano kanya twinjire mu ijambo ry'Imana. Turasoma igitabo cya Matayo ibice 2, turahera ku murongo wa 13. Reka dusome mu izina rya Yesu. Biravuga ngo bamaze kugenda, marayika w'Umwami Imana arazabonekera Yosefu mu nzozi ati, byuka ujyane umwana na nyina uhungire muri Egiputa, ugumeyo ugeze aho nzakubwirira, kuko Herode agenza umwana ngo amwice. Nawe ahera ko arabyuka, ajyana umwana na nyina nijoro, ajya muri Egiputa, agumayo ageza ubwo Herode amaze gutanga ngo ibyo Umwami Imana yavugiye mu kanwa k'umuhanuzi bisohore, ngo nahamagaye umwana wanjye ngo ave muri Egiputa. Herode abonye ko yatengushywe n'aba banyabwenge ararakara cyane, aratuma ngo bice abana b'abahungu bose bari Betelehemu no mu misozi yose iri bugufi bwaho, bamaze imyaka 2 n'abatarayimara, nk'uko yagereranije igihe yasobanuriwe n'abo banyabwenge. Nibwo ibyavuzwe n'umuhanuzi Yeremiya byasohoye ngo, induru yumvikaniye i Rama yo kurira no kuboroga kwinshi, Rasheli aririra abana be, yanga guhozwa kuko batakiriho. Imana yacu itugire neza. Reka dusenge mu izina rya Yesu Kristo. Data, ni wowe nyiri ijambo muri bino bihe by'iminsi mikuru, muri bino bihe by'irangira ry'umwaka, muri bino bihe isi yose yibuka kuvuka k'Umwami wacu Yesu Kristo. Mwami, natwe turi imbere yawe tuganiriza ubwoko bwawe ijambo ryawe. Turakwinginze kugira ngo udusuke amavuta yawe, uduhe umwuka wawe, uduhe imbaraga zawe, kugira ngo Mwami abakurikiranye ijambo ryawe, haba ku mbuga zacu, haba Mwami kuri channel yacu ya YouTube, buri umwe wese Mwami ahari, iri jambo rimugirire umumaro, rimwubake, rimuhe ubwenge, kandi rigire aho rimuvana, rigire n'aho rimujyana. Nyemerera uvugane natwe, utwihishurire, uduhe ibikenewe byose mu bihe nk'ibi ngibi, mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Amen. Hallelujah.
Muri kano kanya tugiye kuganira ijambo rivuga ngo hunga. Haleluya. Byuka uhunge. Niyo teme tugiye kuganiraho muri kano kanya. Muri iyi minsi mikuru ya Noheli n'Ubunane, abantu benshi bari bize. Abantu benshi barahuze. Abantu bahugiye mu minsi mikuru, bahugiye mu kwambara neza, mu gutegura ibirori, mu gucelebratinga iminsi mikuru. Benshi bafite amaniversary y'amamariage, kuko usanga uku kwezi kwa 12 benshi baba barakoze amamariage muri ukwezi kwa 12 n'ukwezi kw'abavakansiye, aho usanga abanyaburayi benshi wenda ubungubu kuri inshuro kubera ibibazo bya corona, kubera ibibazo by'amateste, kubera ingamba zikomeye usanga ibihugu bigenda bishyiraho byo kutorohereza abantu kuza mu bihugu, ndetse ugasanga n'ibihugu bimwe na bimwe by'Iburayi byashyize ingamba zibwira abaturage ngo mugende ariko nimugaruka muzishura ibi n'ibi, bityo abantu ugasanga bararemerewe n'ingendo. Kuko aratekereza ko nahaguruka akava mu gihugu iwabo akajya muri Afurika, akava mu Bwongereza cyangwa se akava muri Amerika, nagaruka hari kosi irenga nk'ibihumbi 10 by'amapaundi azaspendinga cyangwa se 5,000. Akatekezo fagitire bigatuma yifata ntaguruke ngo agende, ariko muri we yabishakaga. Ugasanga nanone hari ibindi bihugu bivuga ngo kuzi iwacu biragusaba kumara iminsi 3 uri muri lockdown, biragusaba gufata ibi bipimo, biragusaba kwikingiza ibi n'ibi, biragusaba kufite izi vaccine, ibintu nk'ibyo ngibyo, bikagenda bica intege ingendo. Ariko ubundi uku kwezi kwa 12 haba harimo ibintu byinshi cyane birimo bikorwa, birimo biba. Abantu usanga bari busy, bashaka kujya gusura imiryango yabo, bashaka kujya mu mafamiye, bashaka gusohoka, abandi barimo barategura ubukwe, arumva ko nada profit ukwezi kwa 12 biragoye, mu kwa mbere ntabwo azona mutahira ubukwe, arashaka kurangiriza umwaka mu rugo rwiwe. Nibyo ngibyo abantu baba bahugiyemo. Abantu bari bize cyane, rimwe na rimwe n'umwanya wo gusenga ntawo, umwanya wo kwiyiriza ntawo, umwanya wo kwimbera Imana ntawo, umwanya wo gutega amatwi ngo wumve icyo Imana ivugana nabo ntawo, umwanya wo kuzamuka umusozi ntawo, umwanya wo kurara ku karago ntawo, umwanya wo kuba imbere y'Imana basenga ntawo uhari. Ahubwo abantu bari bize bashaka ibyo kurya, ibyo baramaze igihe kinini batarya, babumva bagomba kubiga muri iyi minsi, ndumva bagomba kurya inkoko, bagomba kurya inyama nziza, bagomba gusohoka. Iki ni igihe abantu baspendinga amafaranga ku rwego rwo hejuru. Ni igihe abantu basora amafaranga mu buryo burenze ubwigeze kubaho. Usanga abantu guhera mu kwa mbere bari bize bakora, ariko byagera mu kwezi kwa 12 ugasanga natwo dufaranga twa turi ku makonte baradusohoye, barimo baradukoresha. Ni igihe usanga ndetse rimwe na rimwe bigusaba yuko nubwo utakwinezeza ariko ugira ibyo usohora kubw'umuryango wawe, ugira ibyo utanga kubw'umuryango wawe. Usanga ari abantu hirya no hino bakubwira wampaye Noheli, wampaye Bonane, wenda bitewe nuko uri mu kazi, bitewe nuko ufite ubundi buryo runaka, ugasanga urimo urasohora amafaranga utanakoresheje mu rugo rwawe, ariko urimo urayasohora hirya no hino mu nshuti n'abavandimwe, kuko turi mu kwezi kwa 12. Kandi ukumva ko nutabikora hari sheki bibayeho, hari igihombo kiba kibayeho, hari ukunanirwa kuba kubayeho, hari abantu batanezerwa batishima. Ni igihe abafite abana batoya ujya kubagurira imyenda wabishaka utabishaka, kuko abana nibatambara imyenda mishya muri iki gihe cya Noheli na Bonane ntabwo banezerwa, ntabwo bishima. Bavuye ku mashuri, baje muri vakanse, bari mu rugo, ukeneye kubagaburira bitandukanye nuko bari basanzwe bari. Ugomba kubaha ibyo kurya bitandukanye n'ibyo wari usanzwe ubagaburira, ugomba kubambika, ugomba kubasohokana. Usanga muri iki gihe abantu bacuruza imyidagaduro y'abana binjiza amafaranga atagira uko angana, kuko urasanga abana mu rugo bagusaba kugira ngo bajyane ku mabaranswa, ubajyana ahantu hari ibipupe, hari ibipirizo, ubajyana ahantu bagenda gukonsoma, amafaranga agomba gusohoka uko byagenda uko ariko kose. So rero ni igihe abantu baba bari bize cyane, ni igihe abantu baba bitaye cyane ku munezero no kwishimisha, no kumva ko bari happy, no gushimisha imiryango yabo, no gushimisha inshuti zabo, no gushimisha abantu babazengurutse. Iyo ibyo utabikoze rimwe na rimwe usigara ukipabiliza wibaza ngo ndi mugabo nyabaki ntashoboye gumunezera umuryango wanjye, ndi mubyeyi nyabaki ntashoboye gushimisha abana banjye, ndetse n'agahinda karakwica. Ariko ibyo ni ibintu bifite periode iri short, ni agahe gato cyane.
ni ibintu bimara umwanya muto, ntabwo ari umwanya munini habe na gatoya, ni umwanya muto cyane. Nagira ngo mbabwire ngo muri ibyo bihe bimeze uko nguko, ubwo twebwe abana b'abantu turi busy, ubwo twebwe abana b'abantu duhugiye mu minsi mikuru, duhugiye mu kwishimisha, duhugiye mu kumva yuko ibintu ni ibihe byo kunezerwa no kwishimisha, nagira ngo mbabwire ngo hari indi mipango ibirimo gukorwa mu ibanga mwebwe mutazi. Yesu Kristo amaze kuvuka, twarabivuzeho ejo hashize, amaze kuvuka abanyabwenge baturutse iburasirazuba bazana ifeza, bazana izahabu, bazana ishangi, bazana icyome, bazana amapafiyumu ahenze cyane, bazana ibintu by'agaciro, bazana amabuye meza. Bari bayazaniye nde? Bari bazaniye umwami Yesu. Nyuma y'amezi 9 Mariya atwite, agenda yigengesereye, atwite umukiza, afite agahinja mu nda yiwe, adakora imirimo ivunanye, ategereje umunsi wo kubyara. Umunsi warageze, igihe cyarageze, arangije arabyara. Yabyariye mu rugendo, yabyariye mu nzira, bari bagiye kwibaruza bari yongewe mu misozi. Abyara adafite hoteli nziza, abyara adafite umwanya mwiza wo kubamo, abyarira mu kiraro cy'intama, agahinja akaryamisha mu muvure. Yarimo yibaza, ndishyura iki? Umwana ndamugurira imyenda gute? Ibyo Yosefu yari afite ikibazo kinini cyane, ahangayitse yibaza uko ari buze kuza kumanajinga umubyeyi wabyaye, uko ari buze kuza kumanajinga uruhinja ruje, bari mu nzira, bari mu rugendo, badafite epfo na ruguru. Ariko ako kanya Imana ikora igitangaza, imutunguza abantu bavuye iburasirazuba, babitse amafaranga igihe kirekire, babitse izahabu igihe kirekire, babitse ibihumura neza igihe kirekire. Imana ibakora ku mutima, irabwira ngo nimubyikorere, mubijyane, mubishyire umuntu, kuko hari umuntu wakiriye Yesu muri iyi si. Hari umuntu wamaze kwakira ubebe muri iyi si, ariko ari muri situwasiyo igoye, ari muri situwasiyo iruhije, ntafite uburyo bwo kumanajinga uyu mwana n'umubyeyi. Rero mufate ubutunzi bwabikiwe Yesu, mugende mubishyire mu biganza by'abafite Yesu muri kano kanya. Mu gihe Yosefu yari akibaza ngo biragenda gute, akibaza ibiri bukurikireho, nibyo impundu zavuze, umwana yavutse. Imana ishimwe, isezerano ryuzuye, ariko arimo kwibaza imibereho iraza kugenda gute, n'ibiki biriwe mu kandi kanya gakurikira. Mutima we wari ufite ibibazo byinshi cyane. Hari igihe Imana isoza amasezerano, ariko isezerano ryamara kuzura gasigana ibibazo byinshi muri ho. Kagusoza isezerano rya mariage, wamara kubaka urugo kugasiga ibibazo. Nzakodesha iki nzu, nzishyura iki, nzatanga rasiyo, amafaranga nzayavana he? Nibyo isezerano ryasohoye, igisubizo cyabonetse, urugo warubonye, ariko ibibazo bigiye gukurikirana n'iryo sezerano bigatangira kurwagarika umutima. Hari igihe ubyara warabisenge, wamara kugira umwana ugatangira kwibaza amashuri yiwe, imyambaro yiwe, kurya kwiwe, kuryama kwiwe, ko tudashobora kuba muzima twe tube tutagira umwana, bizagenda gute? Ibyo ngibyo ni ibibazo duhura nabyo muri iyi si. Rero icyo nicyo cyari kimaze kuba kuri Yosefu, ariko akirimo kwibaza, agifite ibibazo byinshi, yumva abantu barakomanze ku rugi. Agiye gukingura, bari bikoreye ibintu bitanga igisubizo ku bibazo byose Yosefu yari afite. Uyu munsi wa none Imana ikoherereza abantu bafite ibisubizo by'ibibazo byose wari ufite mu buzima bwawe. Ndagusengera mu izina rya Yesu Kristo Nazareti, wakira abantu bikore ibisubizo by'ibibazo byawe byose wari ufite mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Yosefu, mu ndebere wa muntu wari uri mu kibazo, ari muri situwasiyo igoye, ari kumwe n'umubyeyi adafite icyo amugaburira, ari kumwe n'uruhinja rukeneye pamperisi adafite, ari kumwe n'uruhinja rukeneye kigozi, rukeneye nana, rukeneye amata y'ababebe,
adafite, rukeneye ishuka nziza, rukeneye ikuvureri nziza yo koroswa, rukeneye ibigoma, rukeneye ntabwo afite abikura. Ari kumwe n'umubyeyi ufite inzara, urimo wonsa, ukeneye kurya, ukeneye kunywa, ariko ntabwo abifite. None mu masegonda nkagombye ibibazo byose yari yikoreye, abonye abantu baje bazanye ibisubizo byose. Icyari kigiye kurikira kuri Yozefu ni iki? Relax, kwenjoyinga, kwishimisha. Ubu ari mu mwanya yumva umutima utuje, ari mu mwanya yumva nta kibazo na kimwe asigaranye, ari mu mwanya yumva neza yuko isi n'ijuru ni ibyiwe. Ari kumwe n'umubyeyi, yabyaye neza, nta complication ziriho, nta kibazo na kimwe umubyeyi afite, akana kameze neza, ibyo kurya birahari, ifeza zirahari, naho bajya hose afite izahabu, afite ibihumura neza, n'abashyitsi baza yabakira, na hoteli ubu ngubu yayishura, buri kimwe cyose kimeze neza. Icyo kigiye kurikirana no kurelaxinga, akishima, akanezerwa, yarangiza akenjoyinga, akabyina. Nivyo bihe tuba turimo mu kwa 12. Ubu uri mu biho umva ugomba kwenjoyinga, ukirengagiza n'ibindi bibazo biri inyuma. Ariko akiri muri ibyo byishimo, akiri muri uko kwenjoyinga, akiri muri uwo munezero, Bibiliya iravuga ngo marayika aramanuka amubwira ngo hagarikira aho ngaho kunezerwa, hagarikiraho kwishima, kuko ubwo uri munezerwa, ubwo urimo wishima, hari undi mugabo witwa Herode arimo arapanga imigambi yo kukwica, arimo arapanga imigambi yo kwica umubyeyi, arimo arapanga imigambi yo kwica uwo mwana uri munezerererwa. Reka mbabwire bwoko bw'Imana, reka mbabwire abakundi Imana, mu gihe murimo kwenjoyinga, mu gihe muri mu minsi mikuru, mu gihe murimo mwishimisha, hari imigambi irimo gupangwa mu isi y'umwijima mwebwe mutazi. Iki gihe cy'ukwezi kwa 12 ni igihe abademoni barimo bashaka ibitambo, ni igihe barimo bashaka abo baniga, ni igihe barimo bashaka abo bica, ni igihe barimo bashaka amaraso bamena. Mu kwezi kwa 12 mu isi y'umwuka hari ibintu byinshi biba birimo bikorwa. Hari abantu batari buze kurangiza uyu mwaka, hari abantu Satani ashaka guhitana, hari abantu Satani ashaka kuniga mu ijoro baryana. Mwebwe murimo kwenjoyinga, murimo kwishimisha muri Noheli na Bonani. Ariko reka mbabwire, Herode ntabwo arimo yishimana namwe, ahubwo afite imigambi yo kwica uwo mwana. Herode afite imigambi yo guhitana ubuzima bw'uwo mwana. Herode afite imigambi yo kwica umuryango wawe. Ibitambo byinshi biratangwa mu kwa 12. Abantu benshi barapfa mu kwezi kwa 12. Reka nkubwire wowe Yozefu, reka nkubwire wowe Mariya, murimo mwenjoyinga muri misi ya Noheli na Bonani. Herode imigambi afite itandukanye n'ibyishimo byanyu. Herode imigambi afite ku buzima bwanyu itandukanye n'umunezero wanyu. Ibibategereje mu mwaka wa 2022 ntago mubizi. Barimo barelaxinga, barimo bishimye, ariko Imana ihabwa icyubahiro ko Yozefu nubwo ari mu munezero, umunezero ntabwo amuje kwegerana n'Imana. Nubwo ari mu byishimo, ntabwo ibyishimo byamuje kuba imbere y'Imana. Nubwo yari arimo acelebratinga kuvuka k'umwana Yesu, ntabwo byamuje kuba connected n'ijuru. Abandi baryamye, abandi banezerewe, we yari ari ku karago, arimo asenga, arimo kuvuga ngo nibyo Yesu Kristo yavutse, nibyo koko ifeza nazakiriye, nibyo koko ndi mu bihe by'umunezero. Ariko mbwira Mana, ni iki gikurikiraho? Uyu mwana ndamutwara hehe? Ni ibiki bigiye kubaho? Uyu mwana nzamurera gute? Mbwira. Haleluya. Marayika yamanutse mu ijuru, arazabwira abashumba, arabwira ngo nimuririmbe kuko umukiza yagenje gute yabavukiye. Aravuga ngo ishime wasiwe kuko umukiza kumanukiye, kuko umukiza aje muri wo. Abantu rero bari mu munezero, mu bari mu munezero n'ibyishimo byinshi, na Rasheli nawe yari abarimo. Haleluya. Inkuru zaragiye zirasakara ziramenyekana, umukiza yavutse, abantu bose batangira kuririmba haleluya.
batangira kuririmba hozana, batangira kwishima, batangira kubyina. Umudamu witwa Rasheli yari mu munezero kimwe n'aba bashumba, ariko Yosefu ntiyatwarwa n'uwo munezero, ntiyagirwa bise n'ako kantu kameze uko nguko muri uwo mwanya. Aravuga ngo ubwo abandi barimo baririmba, ubwo abandi barimo bishima, ubwo abandi barimo babyina, reka nirukanke njye imbere y'Imana. Haleluya. Iyo ngeze aha ngaha nibuka umudamu witwa Hana. Ni umudamu nakunze cyane mu gitabo cya Samweli. Uyu mudamu ndamukunda cyane. Why? Biravuga ngo habagaho iminsi mikuru i Yerusalemu. Bagahaguruka bakajya mu minsi mikuru, bakajya kwishima, bakajya kunezerwa uko umwaka utaye. Biravuga ngo ahagurukana n'umugabo wiwe ajya Yerusalemu, agenda mu minsi mikuru, bajya mu byishimo, bajya kurya no mu kunywa. Biravuga ngo batangiye kurya no kunywa no kubyina, abareba ku jisho, arabitegereza, bafungura amashampanye, bakata amakeke, barya inyama, babyina, banezerewe. Arangije aranyomboka gahoro, aracomoka, ariruka, yirukira mu rusengero. Arareka abandi barabyina, arareka abandi bararirimba, arareka abandi bapfundura amashampanye, arareka abandi bakata keke, ariko we yirukira mu rusengero. Haleluya. Yirukira mu rusengero, aravuga ngo iki si igihe cyo kubyinana n'ababyina, iki si igihe cyo kwishimana n'abishima. Reka mpunge uyu munezero, reka mpunge ibi byishimo, reka mpunge iki kigare, reka nirukire mu nzu y'Imana. Ajya imbere y'Imana arasenga, abandi barimo babyina bishima banezerewe, atangira kurira Imana, atangira gusenga Imana. Muri icyo gihe abandi barimo basarura iminaniro hariya, nicyo gihe harimo yakira isezerano ryo kubyara. Yosefu yakoze icyo Hana yakoze wa munsi. Ntago yatwawe n'akanya gato, ntago yatwawe n'ibyishimo n'umunezero w'igihe gitoya, ahubwo yirukiye imbere y'Imana. Arasenga, Yosefu arasenga, arara ku karago. Abandi barimo baracelebrating, abandi barimo barategura ibirugu n'ibiki byose. Wajya ku karago arasenga, atangira kubaza Imana, Mana ni iki? Mana mbwira, Mana bimeze gute? Menyesha ibihe ndimo, menyesha umwanya ndimo, menyesha icyo nkwiriye gukora, menyesha icyo nkwiriye kuvuga, menyesha icyo nkwiriye guhagarara, menyesha icyo nkwiriye gutwara uyu mwana, menyesha, mbwira ibihe ndimo. Ndashaka kumenya, ndashaka gusobanukirwa nayehe mabanga, ni ibihe bihishwe, ibi bihe bimeze gute? Nibyo Yesu Kristo yavutse, nibyo ifeza nazibonye, nibyo izahabu ndazifite, ibihumura neza ndabifite, ibyo kugaburira nyina ndabifite, ibyo kugaburira umwana ndabifite, ndabona ko merewe neza, ndabona ko ibintu byose bimeze neza. Ariko mwami wanjye, niki gikurikiraho? Inyuma y'aha hari iki? Inyuma y'iminsi mikuru hari iki? Inyuma y'ibyishimo bingana gutya hari iki? Inyuma y'umunezero hari iki? Inyuma y'ibi birori hari iki? Reka mbabwire bwoko bw'Imana, mu gihe abantu barimo banezerwa, jya ujya imbere y'Imana ubaze ibintu biri buze gukurikiraho. Kuko iteka nyuma y'ibirori, iteka nyuma yo kwishimisha, hari ibindi bintu biba birimo bipangwa bikurikira nyuma yo kunezerwa. Ariko abantu bagiye imbere y'Imana, abantu bafashe umwanya wo kuba imbere y'Imana, abantu bakoze nka Yosefu, bajya babasha gusobanukirwa ibihe biri inyuma y'umunezero wa, bajya babasha gusobanukirwa ibihe bigiye gukurikirana n'ibihe barimo. Yosefu akiri imbere y'Imana, marayika w'Imana aramanuka muri iryo joro, araza aramusanga, arangije amubwira ngo reka nkubwire, wiselebratinga, haguruka uhunge. Haleluya. Haguruka wiruke, kuko ibyo Herode arimo gutegura ni ukubamaraho mwese. Hari jenoside y'abantu igiye gukurikiraho, hari ukwitwa kw'abana kugiye gukurikiraho. Va muri uwo munezero, va muri ibyo byishimo, va muri iyo celebration, va muri icyo kigare, va muri iyo masse, iruka. Haleluya. Umunsi ndimo kubwira umuntu wese unkurikiye ngo wirangara, wibabize, haguruka uhunge. Haguruka uhunge, hunga kuko ibigiye gukurikira
gukurikira ntabwo bizi. Hunga kuko Herode afite imigambi itandukanye n'ibirori byawe. Hunga kuko uwo Yesu Kristo wavutse ntabwo Herode amwishimiye. Hunga kuko hari imipango yo mu buryo bw'umwuka yo mu isi y'umwijima irimo gutegurwa. Haguruka uhunge, hungira imbere y'Imana, hungira mu kubaho kw'Imana. Ntabwo wamenya aho uhungira utegeranye n'Imana, ntabwo wamenya aho uhungira utashatse Imana, ntabwo wamenya aho uhungira utaraye ku karago, ntabwo wamenya aho uhungira utahuye na marayika. Ntabwo ari ahantu hose hari sekirite y'umwana. Oya, marayika aramubwiye ngo manuka mu gihugu cya Egiputa, kuko muri Egiputa nyine niho nzakurindira n'umwana na nyina, kugeza igihe Herode azapfira nibwo uzagaruka muri iki gihugu. Haleluya. Ibyo ntabwo wabimenya uri mu minsi mikuru, ibyo ntabwo wabimenya urangariye mu birori, ibyo ntabwo wabimenya uhangayikishijwe n'inyama utatetse kuri Noheli, ibyo ntabwo wabimenya uhangayikishijwe n'imyenda mishyashya, ibyo ntabwo wabimenya uhangayikishijwe no gusohoka, uhangayikishijwe no kujya mu hoteli no mu tubari. Ibyo ntabwo wabimenya. Ibyo bimenywa n'abantu bagiye ku karago, ibyo bimenywa n'abantu bivanye mu bandi bakajya kwiherera, bakajya ku munara aho Imana ivuga bakumva. Hunga, niryo jambo naje kubwira umunsi wa none. Hunga ibi bintu birimo bikurangaza, hunga ayo majwi menshi arimo avugira mu matwi yawe, hunga ibyo bintu biyakayaka birimo biguhamagara. Hungira imbere y'Imana, hungira mu kubaho kw'Imana. Niyo mpamvu twabashyira amasengesho y'iminsi 3 muri uku kwezi kwa 12 asoza umwaka. Niyo mpamvu twabashyira amasengesho mu kwezi kwa mbere atangirana n'umwaka uhereye ku itariki 3. Hungira imbere y'Imana, kuko imbere y'Imana niho ubasha kumenyera imigambi y'iyi si. Ntabwo uzigera umenya amacenga n'amayeri n'uburiganya n'ubutiriganya by'iyi si utari imbere y'Imana. Imbere y'Imana honyine gusa niho uzamenya ibyo Herode apanga ku buzima bwawe. Imbere y'Imana honyine gusa niho marayika azagusanga akavuganira nawe. Haguruka uhunge, wibabize, kuko ibiri inyuma ntabwo bizi. Wihugira mu minsi mikuru, kuko muri iyo minsi mikuru Satani arimo arasaba amaraso, Satani arimo arasaba ibitambo, Satani ashaka kwica impinja, Satani ashaka kwica imihamagara, Satani ashaka kwica amayerekwa, Satani ashaka kwica impano, Satani ashaka kwica abagore, ashaka kwica abagabo, ashaka gusenya ingo, arashaka gupfakaza abantu, ashaka guhindura abana imfubyi, ashaka guhindura ababyeyi imfusha, Satani ashaka guhindura abantu amarobo, Satani ashaka kubika isi. Muri bize ariko we ntabwo ari bize, arimo arapanga, arimo arategura. N'abakozi be ba Herode barimo barategura. Haguruka uhunge, Bani tugire neza cyane. Ndakubwira ngo haguruka uhunge, hunga umushinya wa Satani, hunga imikorere ya Herode, hungira imbere y'Imana. Iminsi 40 y'amasengesho iragutegereje. Hungira imbere y'Imana nibwo uzamenya uko uzamwaka 2022. Hungira imbere y'Imana nibwo uzamenya uko urugo rwawe ruzamera mu mwaka 2022. Hungira imbere y'Imana nibwo uzamenya uko ubusore bwawe buzagenda, nibwo uzamenya uko amasezerano azagenda. Kuba ari isezerano, kuba uvugana n'Imana, ko Imana ntabwo bizabuza ko Herode aguhiga. Yesu yari umwana w'Imana 100%, yari Imana mu isi, ariko ntibyoje ko Herode aguruka ngo amuhige. Kuba uriho amavuta y'Imana, kuba hano, kuba warahamagawe, ntabwo bibuza kuba muri target za Satani. Araguhiga ijoro n'amanywa. Kuba urwo rwubakiye ku isezerano ntibuza ko Satani aruhiga. Kuba uwo mwana wari umubyeyi ku isezerano ntibuza ko Satani ashaka kumwica. Kuba ayo mafaranga uyafite warahawe n'Imana ntibuza ko Satani ashaka kuguhindura umukene. Kuba uri mwiza usa neza Imana avuganye nawe mariage ntibibujije ko Satani ashaka kuguheza mu busiribateri. Ntibujije ko Satani ashaka kuguhindura umusore uzapfa uri siribasaza udashatse utabyara kandi ufite amasezerano kandi ukwana n'Imana. Hunga, Imana tugire neza cyane. Yosefu arabyuka mu gitondo, afata umwana, afatana nyina w'umwana, aramanuka ajya muri Egiputa. Mu gihugu hasigaye abantu batigeze begerana n'Imana, batigeze basoma n'ijambo ry'Imana. Reka nkubwire, basi nibura niba udafite n'umwanya wo kwiyiriza,
niba udafite n'umwanya wo kurara no kukaraga basi fata na biri uyisome, kuko muri iryo jambo ry'Imana muri Bibiliya nibura uraza kuhasanga ijambo rikumenyesha, rikuburira, rigucira amarenga. Umuhanuzi Yeremiya yarahanuye ngo induru yimvukaniye i Rama, abana barishwe. Uyu mudamu Rasheli amuvuga izina mu myaka ibihumbi, aravuga ngo Rasheli ararira abana biwe, yanga guhozwa. Igihe Yesu yavukaga, Rasheli yari mu gihe cy'umwuzuro w'amasezerano, ariko ntigeze afata Bibiliya ngo arebe icyo ijambo ry'Imana n'ubuhanuzi byavuze ku buzima bwe. Ako ni akaga gakomeye duhura nako muri iyi si. Sometimes tujya imbere y'Imana, tukajya mu byumba by'amasengesho, tukajya imbere y'Imana, Imana ikururuka ikavuga. Ni bande bafite agenda nibura bashobora kwicara ngo bandike ibyo Imana yavuganye nabo? Ni bangahe? Ninde ushobora kwicara ngo recording ibyo Imana irimo kumubwira? Ninde uhaguruka aho ngaho basi ngo nagera mu rugo nibura yandika ibyo Imana yavuganye nawe? Ni bangahe? Nta n'umwe. Okay, hariho abahaguruka bakandika. Ni bande bicara nyuma y'umwaka, nyuma y'imyaka 2 agafata aho yanditse akongera agasoma akareba ngo ubuhanuzi Imana yavuze kuri jye bugeze he, n'ibiki Imana yambwiye? Dukunda ko Imana ivuga ariko twabagirwa n'ibyo Imana yavuganye natwe. Iyi ni indi mistake ikomeye cyane abarokore duhora dukoresha nama. Uyu munsi nagira ngo nkubwire ngo subira inyuma, ugiye kureba ibyo Imana yavuganye nawe. Subira mu majene, subira mu makaye, subira mu marikodi, ugiye kureba ibintu Imana yavuze ku buzima bwawe. Nibura birakwereka ibihurimo, birakwereka aho uvuye, bikwereka aho ugeze, bikumenyesha naho urimo kujya. Uyu Rasheli yarabyara ishima aranezerwa, yicana n'utwana twaho ngaho. Yosefu wavuganye n'Imana arahaguruka amanuka muri Egiputa. Rasheli utavuganye n'Imana arangije aricara aranezerwa, afite abana, ari mu minsi mikuru, yagiye gusohoka, yagiye kubyina, yagiye mu biki n'ibiki. Herode yavuze ngo abonye katengushwe n'abanyabwenge, ngo arangije atanga itegeko umwana wese wujuje imyaka, uhereye ku mwana waravutse uyu munsi kugeza ku mwana wujuje imyaka 2 bose bicwe hadasimbutse n'umwe. Ababyeyi bari bajyanye abana kuri ya myicundo, ababyeyi bari bajyanye abana ku mabalanswari, ababyeyi bari bajyanye abana muri Sunday school, ababyeyi bari bajyanye abana ku mashuri, bajya babona ingabo z'ibwami ziza, bafata akana baca umutwe, ugiye kubaza ngo ni ibiki bagatara bakajugunya iriya, ugiye kubaza umwana wanjye ko apfuye, itegeko ryatanzwe, abana bose baricwa bararangira. Biravuga ngo Rasheli ararira, yanga guhozwa, arizwa n'abana biwe batakiriho. Nyamara muri benshi bapfuye kuri uwo munsi nta bana bambabaje nk'abana barashe, kuko byari byaravuzwe ko bazapfa. Ubwo amaze kwitwa Rasheli akareba n'ibiha byariye, yagombaga gusubira mu Bibiliya agasoma, akabona ko izina rye riri connected n'ubuhanuzi. Iyo afata umwanya wo kuba imbere y'Imana, yari kumenya neza icyo akwiriye gukora muri ako kanya. Yari guhaguruka nawe agahungana na Yosefu, ariko nta na kimwe yigeze amenya. Yari mu myidagaduro n'ibyishimo. Tugeze ku musozo. Jambo naguteguriye kuri uyu munsi yavuze ngo haguruka uhunge. Hunga iyi si, hunga kuba busy, hunga ibikwirukansa, hunga ibirimo bigukurura, hunga umva, hunga iyo televiziyo, hunga iyo YouTube, hunga ibyo birori, hunga iyo myenda, hunga ibyo bintu birimo bituma udasabana n'Imana, hunga ibyo bintu birimo bigufata umwanya wawe wose. Ntumenye ibyo Imana igushaka. Wararotaga, warerekwaga, warahanuraga, waganiraga n'Imana, wamenyaga ibyo Imana ikubwiye, wari ufite igihe cyawe n'Imana, wari ufite iminsi yo kurara ku kara, wari ufite iminsi yo kuzamuka ku musozi. Imuso none byose byararangiye. Mbere nta kintu na kimwe cyajyaga kiba utakizi,
ariko umunsi usigaye ubona ibintu bikugwa hejuru, haguruka uhunge. Haguruka uhunge uri mu mwanya udakwiriye kuba urimo, uhagaze ahantu udakwiriye kuba uhagaze, urimo urakora ibintu utakabarimo gukora. Shakisha Imana mu mpera z'uyu mwaka, wiba bize n'ibirori, wiba bize n'ibyo abandi bahugishe. Shaka Imana yawe, vugana n'Imana yawe, uzarokora ubugingo bwawe, uzasohoka uva ahantu abandi bagiye gupfira, wowe ugende basigara bapfa wagiye. Niko bizagenda, niko bizamera. Imana izakubwira aho ukwiriye kuva, ikubwire n'aho ukwiriye kujya. Abazasigara bazasigara barira nka Rasheli, ariko wowe uzabogeza hari umutekano w'Imana. Reka mbwira ngo ntabwo ari ahantu hose Imana izakurindira, ntabwo ari ahantu hose Imana izaguhera umugisha. Hari aho Imana yateguye hari sekirite y'ubuzima bwawe, hari aho Imana yateguye hari umugisha w'ubuzima bwawe. Aho nutahagera uzapfana n'abana ba Rasheli, ariko nuhagera abawe bazarokoka. Reka dusenge Imana muri kano kanya. Ariko mbere yuko dusenga, reka ngusabe nimba utarakira Umwami Yesu umukiza n'umucunguzi muri kano kanya, nyemerera uzamura ikiganza cyawe aho uri, hanyuma usubire muri aya magambo. Vuga ngo Mwami Yesu, umunsi wa none ndakwakira nk'Umwami n'umukiza n'umucunguzi. Nemeye ijambo ryawe, nemeye ko waje mu isi wambaye umubiri ukavukira hagati muri twe. Nemeye ko waje gucungura ubugingo bwanjye. Ni wowe Mwami n'umukiza n'umucunguzi w'ubuzima bwanjye. Uyu munsi wa none ndakwihaye, nguhaye ubuzima bwanjye, nguhaye ibyanjye. Yesu Kristo, mbabarira ibyaha byanjye, mbabarira ibyo nagucumuyeho, nyejesha amazi n'amaraso wameneye ku musaraba i Karuvali. Unyandukure mu gitabo cy'urupfu, nyandike mu gitabo cy'ubugingo. Wowe Satani, ndagusezereye n'ibyawe byose, n'imigambi yawe yose, n'ibikorwa byawe byose. Nitandukanije nawe uhereye none ukageza iteka ryose. Yesu Kristo, ubwo uzagaruka gutwara itorero, nanjye uzantware kugira ngo nzabane nawe mu buzima bw'iteka ryose. Amen. Imana iguhe umugisha wafatanije nanjye rino sengesho, ukaba wakira Umwami Yesu n'umucunguzi. Muri kano kanya nanjye ndagusengera kugira Imana igukure mu gitabo cy'urupfu, ikwandike mu gitabo cy'ubugingo. Kuko abo ngabo banditswe mu gitabo cy'ubugingo nibo Satani atazagiraho ububasha muri bino bihe bya nyuma, mu bihe by'imperuka. Imana ibahe umugisha. Reka dusengane Imana. Data, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rihambaye, mu izina rikomeye, ndasengera ubwoko bwawe, ndasengera intama zawe, ndasengera abakunda Imana, ndasengera Mwami intama zawe ziri hirya no hino ku isi zirimo zikurikira iri jambo, abamaze kubana natwe Mwami, abamaze kwakira Umwami Yesu umukiza n'umucunguzi mu buzima bwabo. Abo ngabo bose Mwami biyemeje guhaguruka bagahunga muri kino gihe, bagahungira imbere yawe. Abo bose bemeje kuvugurura isezerano hagati yawe nabo, abo bose biyemeje Mwami gukorana nawe, abo bose biyemeje kukwegera. Abo ngabo Mwami bafashe icyemezo nk'icyahana, bakava mu minsi mikuru, bakava mu kurangara, bakirukira imbere yawe. Abo ngabo Mwami bafashe icyemezo nk'icya Yosefu, ntibarangazwe n'ibihe by'umunezero, ntibarangazwe n'ibyo bafite, ahubwo bakirukira imbere yawe kugira ngo bagushake bamenye icyo Mwami uvugana nabo. Ndakwingize ngo usange buri wese, ndakwingize ngo umuganirize Mwami. Isengera n'abantu bose Mwami igitare cy'amahanga, Data, bakurikiranye rino jambo kugira ngo bahe imbaraga zo kurangiza uyu mwaka, basohoka muri uyu mwaka w'ibihumbi 2021 binjira mu mwaka wa 2022 binjiranye kubaho kwawe, binjiranye umugambi wawe, binjiranye uburinzi bwawe, binjiranye gukomera kwawe, mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Amen.